Hejuru ukamusanga ngo abakobwa mukaba mugenda mukaba mugira nk'ahantu muharaye, ukamusanga muza murara ahantu habi. Habi ku kirago. Kurera hasi. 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 Wavuye mwanyu. Ariko Wabuze aho urara. Munyurwa mukaba munyurwa. Cyane. Murare ntacyo. Murare yose kandi habaga amahoro iwacu. Ariko ni amahoro mbese yemewe. Tekereza na cyaga. Tekereza orari, ariko uzi kuvuga ngo bakubise ingoma, ingoma ngo mwese ku murongo kandi. Hari igihe bakaza ko Kengeri ya korari. Kengeri ya korari, ingoma ya kabiri iravuzemo amujyi ukavuga uti ibiki. Ukafite ibintu udakerererwa. Cyangwa muri mu nkwi wumva kengeri ya korari ya mbere ukaba Ukamuhambiriza wikorera. inzu ugejeje. Oya, Inzu ugejeje. ukamubaza n'iwanyu ngo kengeri ya korari ya kabiri ntibarayivuze ngo yaye. Ese yacana amasaha angahe iya kabiri? Ya kabiri. Nka 45. Muva muri za nkwi cyangwa ku ruzi cyangwa uzi. Ngo dusize ingoma yavuze. Ingoma yavuze. Wa umese ukaza cyangwa ukamugenda n'ikurutu ukamushira aho ngaho inyuma y'urubunga nimusohoka wirukanka. Wikorera Abana ibyavuze. mwasohoka mugasanga babibye ingano. Muraho, muraho abavandimwe, turabasuhuje ngo mwegere n'Imana ibahe umugisha. Turabiyegereje mwebwe mwese mudukurikira kandi turabashimiye. Abatameze neza tubahaye mpore, abameze neza Imana ibakomereze aho ngaho kandi turabishimiye abameze neza. Turaje ni ba bamama b'Imurenge, ariko kandi twabaye abamama b'Imurenge Cyane. Giti. Ku isi abamama b'Imurenge twaje turaberewe, twambaye kama. Ikibazo gusa ni ahantu hamwe namwe ko murahabona zapfiriye hamwe. Ko ari henshi ra. Zapfiriye hamwe. Amazina ni Niyonteze Joyeuse. Turabiyegereje, reka mukeba wanje abe nawe ko wivuga bukeya abiyegereze, kandi aza abishobora, aza ashobora kwiyegereza abantu. Ni nkaho yashaka igiti mu rusengero, sindabimenya neza, reka abiyegereze. Ariko uyu muntu tumubona ko antaye mu kantu, yemwe untaye mu kangaratete. Ari gushaka ubukina mama niyo. Muraho neza nshuti zacu bavandimwe, mumeze mute mwese aho muherereye? Abari Australia, Amerika, Canada, impera zose z'isi, mu Rwanda, mu Bugande na hano muri Kenya, mumeze neza? Twe tumeze neza nk'ibisanzwe, ni za grippe gusa murumva mu mihogo ntabwo bimeze neza, muze no kuturangira umuti w'inkorora. Turashima Imana ya hano muri Kenya, akambeho kari kabaye nk'akaba, ariko ubu ngubu harasusurutse, hameze neza, tumeze neza. Murabona twazanye abamama beza dukunda, mumeze neza? Tumeze neza. Babaye nk'ababakorera se iriya ari uko byabaye nk'ibigenda mukeba. Cyane, hararegeye. Hararegeye. Ariko ntimugire n'ikibazo, ni ukwisubira nta niturangiza ni no gusubira biremewe. Twabazaniye abashyitsi, abamama beza cyane dukunda, baraza kutwibwira, batubwire amazina. Nari nibagiye kwibwirana, amazina ni yayandi, ubwera kuri mukeba rya mbere ni nyina w'inka Aline, nkaba ndi umunyamurenge. Murakoze cyane, reka umuvandimwe atwibwire. Kandi bafite cyano, baraza kuvuga cyane abantu bagenda babakanda. Cyane. Hello, hello, hello guys, mumeze mute? Abantu bo kuri mukeba murakomeye? Mumeze neza? Bameze neza. Muratubona natwe tumeze neza. Kaga dushima Imana ko twagaze hano kuri mukeba. Yewe. Cyane. Kubakeba. Kubakeba, turashima Imana ko mwatugirira icyizere mukaba mwatuzanye hano. Neza. Nibyo, amazina ni Bukuru Alice, abanturutse kuri Ndagano TV. Yego. Yego. Ni ukuvuga n'itorero uvuyemo nyine. Barizwamo bishop nije bishop, reverend, pasiteri. Ni pasiteri. Muraho, muraho, nanjye ndabasuhuje cyane. Turabakunda abantu bo kubakeba TV, ariko noneho ndabona Oya, ye ntabwo. Turabasuhuje cyane kandi turabakunda, turabakurikirana abantu bo kubakeba. Rero natwe tukaba twongeye guhura n'abamama beza bo kubakeba TV. Tukaba twongeye guhurira ahangaha, turabasuhuje cyane. Amazina yanjye ni Nyambojori, tukaba dufite channel natwe yitwa Ndagano TV Show. Abantu bo ku makeba natwe mube nk'abatunyarukiraho, mugere hariya hirya mu gikari cyo kwa Ndagano muze murebe. Bama biruka bose. Bagende babe nk'abahindukiye. Mube nk'abataka akajisho kandi munakande kuri ka kantu. N'urutoki. N'urutoki gusa, ntabwo bigoye. Muraho, muraho nshuti zacu, mumeze mute? Twe tumeze neza nk'ibisanzwe, turashima Imana. Rero muratubona twaje ku Bakeba TV Show, gusa ni TV Show cyangwa Ni TV Show. Abakeba TV Show. Turabashimiye ku ikaze ryanyu, ni ukuri mwagize neza kutwakira hano. Kuri paruwasi yanyu. Mm. Turabashimiye cyane. Amazina nk'ibisanzwe ni Butoto Esperance, umunyamurengekazi, turutse kuri Ndagano TV Show. Abantu b'abakeba mwiruke mudukore subscribe. Nibanyaruke baza Nibanyaruke ubu nyine. kumva n'imfura cyane. Muraba mugize neza kandi turabakunda cyane. Murakoze cyane kutwibwira. Kwibwirana niwo muco mwiza wa Kinyamurenge. Cyane. Iyo umushitsi akwinjiriye mu rugo, ikintu cya mbere uzi ukora, uza umugaburira. Wamara kumugaburira, tukabaza umushitsi amakuru utaramugaburira, hari ukuntu ahita akubona nabi, akagira imitura, akananirwa kukubwira neza ko si umuntu wese wawe umaze amakuru, akaturutse ibiryo nshonje. Iwacu hari haba umuhana gutya ko hagati yo mu Minembwe no Ni muco ku Ndondo, hagati. mu muco Muco hagati. hagati. Noneho mukaba mugenda mukabazirize iyi nzu tugiye kujamo ni mu baki. Noneho wamenye uko ari mu baki, nawe ukamuvuga ati: "Uyu murara niwe mvuga, niho mbonaga agatsima ndya." Naho nuvuga nusanga ari abanyabyinshi bavuga ngo umusinzira. Kaba kakubayeho. Waburaye. Waburaye. Wabura. Mukamushaka ukazamubaza ngo: "Se hano ni hehe?" Hano ni Ni mu kwa baki, ni kwande aza ni wande, nanjye ndebe uko Ugenda mushakisha udusano nyine kugira ngo muhurire. Ariho mbona agatsima kuko Abanyamurenge bakunda kumanyura. Turabishimiye. Ndabona muri abamama baberewe, abamama bafite umuco, abamama barangwa n'umuco w'Abanyamurenge. Turabishimiye ngo mwegere hano kuri paruwasi abakeba. Sindabimenya neza nimba Kandi ukoga ntabwo ari mukeba wanje. Oya. Oya, nta muramukazi we ahubwo. Ahubwo ni muramukazi wawe. None ko mwabicuritse. Oya, Oya, yega. muzohindura Kuba muri iyi si muzabikora. Kuba muri iyi si ni ugucana. Baba baramukazi, baba baramukazi. Muraducanganyije. Kera mwaducanze. Twabacanga ariko uko None mukeneye ngo tugume ducanganyikirwe. Ayiwe, nitubona mutangiye kujijura. Uko mwacanganyikishije abantu, muzobe nk'abahindura akazi. Gucanganyikisha abantu ya twabiyegereje ahangaha. Mumusa neza, mwambaye neza, muraberewe, mufite umuco wa Kinyamurenge. Mwakoze kuza kudutorerera. Yewe, kera habaga umuco ukamusanga umugore ngo reka tugere kwa runaka, muvuye ko gusenga. Muvuye ko gusenga utubogo. Cyangwa muvuye gusenga. Gusenga ku gusenga ku cyumweru, cyumweru, nihinga. Nta bitaramo bazapfa Umurimo wari ubahaye. N'abaza Nawo igitaka guhura. kigera ahangaha. Cyangwa nk'igihe bamaze Bashaburuye. bamaze ibigori, ese cya gihe ibigori byashishaga bari bamaze kubagara. Gushisha. Bimaze gukura, nicyo hari igihe batera bakabagara. Jewe Imbagaro ntabwo ya nigeze kabiri. mbona abagore ba ruguru Ese bica. hariho imbagaro ya gatatu? Usibye ku Oya, cyumweru. Usibye ku Usibye ku cyumweru. cyumweru. Ari ikindi minsi Ni zibiri. bageze bamara gutera ibishyimbo, bakaba basarura ibigori. Ibigori bamara kubisarura, bya bihuru kera byameze muri bya bishyimbo. Ariko bakaza, hari ukuntu bakazabanza igikongo. Igikongo cicagaza kibanza. Nta gikongo cyari kiri iwacu. Uravugisha ukuri. Ibigori byacu byari bizitwa ngo cimeza, ngo ni ese Abagore bo bita kudoda warya ibigori bitatu bine. Ariko ngo ibigori byo kundodo bitumbisha. Ayo makuru ngaho nyine. Oya. Oya. Zarigoye. Urabirangaje gutya. Lydia, ngo zari kimeza. Ese abo mwe kuri ibigori zanyu Nanjye byaza nanjye nari kimeza. Iyo kimeza. Iyo kimeza. Yego. Iyo kimeza turayamagaye mu izina. Oya, oya, oya. Goya ngo yari ntabwo hatari haregeye. Goya ngo yari mbi, goya yari. Oya ye, ese hari ukuntu Navuye mu mibunda, nari mba mu mibunda, noneho ndahava twari tukiri abana. Noneho ga naramenyereye bya bigori byo mu mibunda. Ati: "Mama, nyokereza ibigori." Mama nyokereza ikigori kimwe, bibiri, reka umwana, ndapfuye nawe. Mama ati: "Mwana wanjye, nibagiwe kukubwira." Nanjye ni ukuyumva gusa. Nibagiwe kukubwira, tuzi amakuru, ntawe uzi urenze ibigori bingahe hano, ubu upfuye. Niko ku ndondo twebwe twaba tugira igikongo cari kiba, ariko no ku ndondo ko hirya y'iwacu cari gihari. Kandi goya yakeza iryoha, ndabarahiriye, ikigori cya goya. Ariko ntiwomara bibiri. Cyangwa umwagi wa goya byari ibya mbere. Umwaka ukunda kuba nk'ubururu. Byari ibya mbere, ariko nyine byari Umwagi wa goya. Ubururu si amasaka yewe. Umuco barawutaye mama. Amasaka ari cyangwa inani. Niki? Hari ukuntu mwari Ni Nyamasaka, ntabwo ari Masaka. Ni Nyamasaka. Habaga Nyamasaka. Naho Nyampengeri. Ayi wowe ngo Nyampengeri. Ntabwo bari byari ngo ni Nyampengeri. Oya, impengeri baziteka impengeri. Oya, apana. Ibi ngo Nyampengeri. Nyampengeri. Oya, nta Nyampengeri. Ni wowe nkaba aribyo byo ku ndondo byagoya byagiraga Nyampengeri. Byacimeza. Bateraga ibyagoya bagatera n'ibindi bizima. Ahubwo kimeza. Oya, neza neza. Nari ngize ngo iyo kimeza twaba dushaka iyo mbuto izoza yimeza abantu bose bose batarizo. Byacimeza. Batarizo gutera. Tubahamagara ati mutabare ku ndodo hari ibigori byacimeza kibiranga byimeza gusa. Nanjye nari nkeneye Oya, hari akandi kimeza. kazu nakaza mbona ku ndondo bakaza batera amashu kabeci. Amashu. Amashu Umurima wose menshi. ukawutanda. Nigaza kugera ku ndondo hari ahantu narangije guke nko ahantu mu ntuze mu bande amaze mbona amashu, yemwe mwa bantu. Ayo, hari ikintu cyitwa ngo amashu. None kubaza ngo Habaga nta mboga imboga zihaba. z'ibihungu cyane. Ko bavuga ngo nta mboga zihaba. Mwabara ko banguta Ikintu ezewe. cyari kiba ku ndondo. Ntuzi ko biriya bishyimbo byanduze. Ibishyimbo Ariyo ibishyimbo. Babyita gute? Nyarubati. Apana. Ku Nyarubati. ndondo tabaga nyarubati. Hari ibindi byigeze kuza bikaza bimerera ku biti. Ni ibishozi. Bakabishingira ibiti. Si bya bishyimbo birebire nyine baza bashingirira. Apana, mama nani, oya, hari ibishyimbo byigeze kuza bivuye mu Nyamara ni nyarubati. Apana, hari ibindi by'umweru byabaga biri umweru tiwa bagaza bashinga ibiti. Amashaza. Ugasanga Ay, ay, ay. Amashaza n'ibishyimbo. Amashaza. Ari mu gicu. None bandita ngo ni nyamweru. None ni nyamweru. Tubyageza. Je nari nzi ko ari igishoma kitagira ibishyimbo, hari igishoma cyari cyaraje bakagiterera ibiti kikama kigenda, bagasubiraho ikindi giti kikagenda, bagasubizaho ikindi giti. Oya. Iwacu Iwacu bakaza batera ibishyimbo bidafite igishoma. Twebwe Bakaza batera igishoma cyari cyaraje kitagira igishyimbo. Kitagira igishyimbo kigakurira ku biti, kikagenda kizamuka. Kikagenda kizamuka ku biti. Ku biti. Ese bakaza Cy'igishoma gusa. Cy'igishoma. Amara kikaryoha. Bakaza cyita gutera. Cyangwa igishoma. Abana ka bino bishoma turi mu kurya. Yewe, abantu badukurikiranye. Ibi bishoma bya hano. Kuko muri mu kubona twari beza, twari tugira inzobe yaka. Igishoma Igishoma. Twahuye n'igisoma cya Nairobi. Cyangwa noneho ya yindi ngo ni spinach. Sukuma kuri spinach ntabwo ari spinach. Inzego za spinach biryoshye naho sukuma kwari ukuntu abantu barashize n'ibifu. Namwe mbona bayikuye ahariya hirya. Spinach. Oya, iyo muyihorere. Ntahita zimera. Muyihorere. Spinach ndabona ahantu henshi gutya uruhande rw'amazi. Hose yo kwa mihamere. Yo kwa mihamera. Ariko mu rwego hari heza. Abantu umuco. Abantu badukurikiye muri kano kantu, abantu badukurikiye batwibutse muri comment, mutwibutse bya bishimbo bakaza bagirira ibiti babyita gute? Bya bishyimbo nicyo twibagiwe, gushingirira ibiti niko imeze. Ariko mama Hari ibishyimbo bashingiraga ibiti. Mama Lydia ni nkaho. Nabyibutsa. Zabaga bigura n'ibeyi riki. Yewe, je none ejo nzongera ahangaha. Twagenda tuja kubigurisha mu madeni, usanga batwikoreje icyuma cy'ibishyimbo. Umwana yakaza yiba nyina ibishyimbo akaza kugurisha ngo agure ibyo. Oya, bagaza babitwikoreza, usanga nyoko yabigukubisemo nawe ahetse yikoreye ibindi. Ni ukuri hari ibishyimbo, kandi koko hari ibishyimbo nyine bashingiraga ibiti mu murima, ibiti bikaba byinshi. Ayiwe. Ibishyimbo bikagenda byurira. Kandi Sinzi ukuntu byinshi. Je nyama Byaranera. jewe nzi ko ari Kandi nyarubati byinshi. birebire nibyo bashingirira. Oya, hari akandi kantu nibutse dukomeje kwibuka nyine abantu badukurikiye. Turavuga twirukane umuco wabo. Niwo hari ibindi bintu nabonaga. Urabona twebwe iwacu ni mu mibunda, twebwe ibintu biratandukanye no ku ndondo. Hari akandi kantu nibutse, hari ukuntu bakoraga intuza, ese amarimba murayibuka? Marimba. Hari ukuntu mu Amarimba. murima mu murima w'ibigori ku ndondo bakazakunda kugira ngo ntibashire mu karuri. Hari ukuntu bakazagira bagashinga ibiti, barangiza bagatondekanya ibigori. Bazabyita gute? Amarimba nyine si Abantu yo. bo ku ndondo mutubwire, abadukurikira. Bashinga ibiti. Tubyibuka turi umunyendondo. Umwanya. Oya, Nimba yapana ari imyanya. umwanya. Hari, oya ye, hari imyanya hakaba Kubibika n'amarimba. byumye se? Byumye babisaruye. Abantu zabishashora bakabisha. Bamara gushora bagashinga ibiti mu murima bakabyuriza. Si imyanya bijya babiza bagurisha. Ni Ni imyanya. Babyitaga ni imyanya. Imyanya kurya bidashoshoye bakagenda babyuriza. Ndetse ntibakuraho. Bagenda babica Ni bakabica imyanya. ikigori. Bamara bagaca agashara. Ni imyanya kuko mu mibunda se byari bihari. Oya, twe ntabyo Twe Mu ntabyo. mibunda ga mwebwe mwakaza murinda ibigori, bakazamusanga umugabo n'umugore. Yego. Twagiye Twagiye kurinda hari intare. Bazagiye kurinda bikabyona. Bitora. Uwo munsi ni ugukubitwa. Uko mu mibunda bakazamusanga n'inzitiro zabo Inya. batubakiye bo cane, ngo ku ndondo iho barubakira kurusha amazu yabo kugira ngo Bubaka inka inzitiro. zitona ngo Twebwe twazaga tuje kurinda Noneho inkware. ntagire ari cya gihe cyonyine inka zokona ntimumenye ko zona. Twaba tumenya aho ziri. Aho ntimumenye aho ziri. Wakazamugenda muri ca gihe ni nani, ninde tugende, umuntu aturutse nk'hariya ukabona kumumenya. Hari umuntu umwe wambwiye ngo nta kindi kintu gusa aza yibuka ruguru ngo akumva aratinya ngo wa mwijima wa nijoro. Nya yewe wa mwijima. Ducana amatoroshi. Muzamugira ngo Keretse mu gihe cy'ukwezi. Muzamugira ngo iwacu yuko arapfa wakaza wamumenya si ahantu iwanyu se uba Kandi waramenyereye yewe wakazamumenya ngo ikirimbuka ibaho. Ariko Iyo uterera ukugura ahangaha urabura na ya mizi y'igiti. Uretse n'icyo urabona. Nuterera ukuguru urahurana n'ikirimba cyangwa n'ikizi. ukamumenya ngo ndakandagira kandi muri wowe mwishimye. Oya. Oya, utangira no twakaza uvogera uruzi ukabona ukamenya ngo hano hari intabo. Ukamenya ngo hano hari Hano hari Oya ye. ahari Hari Dore intaba. ikintu njyewe n'ubu nyine ntekereza gitangaje, ukuntu twamurikishaga ikimuri. Ugenda mu cyumba ukamurika gutya ukabona icyo ugiye gushaka. Kija kuzima gutya ukakizunguza cyangwa kikaka. Ikindi kandi reba. Wasohoka hanze gutarama nijoro ukaba ugenda n'akamuri wazunguza ikimuri cyangwa Kandi tukavuga ngo ikimuri ni icy'abarozi. Kandi nijoro. Umwana ngwino umurikire sasi gitanu amashuka ntiyashaga. Nanjye ntabwo. Ese hari amashuka yahabaga? Ariko nje nagira Yego, twagiraga amashuka. Atahaba n'amasera byose n'ibirengeti byiza bya rene uzi biriya birengeti bakwiriye Ariko nyine bamwe none baracyabika imyaka n'imyaka. Yahe kweri mutubwire. Mbese uturingiti siba twahabaga. Uturingiti. Oya, ntabwo ari uko twishimye. Oya ye, habaga rene. Rene na tukakwishyura. Nk'abana nk'abakobwa mufite nk'urushesho ukamusanga ngo abakobwa mukaba mugenda mukaba mubwira nk'ahantu muharaye, ukamusanga muza murara ahantu habi. Habi ku kirago hasi hasi. Wavuye mwanyu wabuze aho urara. Cyane. Urare. Murare yose. Kandi habaga amahoro iwacu. Ariko ni amahoro. Ese yemewe. Tekereza na cyaga Tekereza korali. Tekereza. Ariko uzi kuvuga ngo bakubise ingoma ngo Mwese ku murongo. Burya hari igihe bakaza Kengeri ya korali. Kengeri ya korali ingoma ya kabiri iravuze nta mujyi ukavuta ibindi. Cyangwa muri mu nkwi wumva kengeri ya korali ya mbere. Ukama wikorera. Ukamuhambira inzu ugejeje. Ukamubaza n'uwanyu se kengeri ya korali ya kabiri ntibarayivuze ngo yaye. Ese yajyana amasangahe iya kabiri? Yabaye 45. Muva muri za nkwi cyangwa ku ruzi cyangwa uzi Ngo dusize ingoma yavuze. Yavuze. Wa umeze ukaza cyangwa ukamugenda n'ikurutu ukamushyira aho ngaho inyuma y'urubunga nimusohoka wirukanka. Wikorera Amazi ibyago. mwasohoka mugasanga babibye ingano. Ufite nk'ingano nziza. Washenze witonze. N'ibirere. Hari N'ibirere. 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 N'ibirere ukamusanga wayijana. Ingata y'ibirere yari agiye kuvuga. Yari idorari. Twabiraye ibitenge. Ubonye ikirere iba ari ingata ubene iyi ngiyi. Nibutse uko ku ndondo mama dogo yageze abwira mama ngo azamwohereze Ingata y'ibirere. Ukamusanga bashenze ingata akazohereza mu gataha. Mwakasi twakatura kuzigura. Ni ukuri bibaze. Kandi ingata hari ukuntu bayishenze amara ikaba nziza. Cyane. Ariko twebwe iwacu hari ukuntu twashembaga ingata y'intuzi y'ibi byatsi bakaza bagira ese babyita intuzi. Urwarika. Urwarika. Urwarika ntabwo rwagora. Urwarika marara. Ako kanya umaze gutoragura ukamubwira gutya Mwagaza mushinga mwagiye kwikorera ibigori. Mwagiye Warika. Wewe ngo utanga tanje wamboneye. Oya dore kujya kuyibika munsi y'igitanda. batayikwiba. Yewe iwacu hari heza. Dukomeze n'abadukurikiye nabo yemewe dukomeze n'ukuri iwacu. Mureke dukumbure iwacu. Dukumbure iwacu kandi mwagiye tuzosubire. kumesa mwese uruzi rutemba neza. Uruzi rwuzuye. Izuba ryatse. Muri benshi. Ku musozi Mukanika imyenda ahantu hose ikuma mu noneho kazinga. ukaza ugira isoni nunanirwa kumesa abandi baragusaba. Ukaza ureba reka nanike. rutameze neza ukarutindaho Ukarutindaho kugira ngo rukera. niwanikaga abandi ntibagire Ntibaze Bamenye ko kuguseka. oya igitwenga ari cyose mwage Morara ari yose, mwage kumesa ntaco Ntaco mwikanga. mwikanga cyangwa mwage ku musitari muri korari mwage ku musitari Baje kubakira kugira bakaza bakira abashitsi wacu. Abashitsi. Oya, bagateruka kari bakabatega n'ingoma n'amapendo. Mutinda kindi kintu umuntu yashaka kumesa wenyine, kandi murabona ko twameseraga Mu bibira. Mu bibira, icyuzi gusa, mu bihuru. Ariko cyane cyane abantu bo ku ndondo yemeye nibo bakazamesera mu bibira. Jewe ndondo ntarahakandaga, ariko nari mpatinye kujya kwa shitani. Cya gihu cyonyine cyo kwa mukikuru. Inyawe. Hari heza ku ndondo Habaga niho igihu. mwabonaga mu muhageze. Amazi yakaba indara. Amara akaba amazi meza ku ndondo. Amazi ikintu meza. Ikintu cyaba mu Yewe, Minembwe iyo haba gaharenze. amazi meza nk'iwacu mu bihuru. Ariko niyo Ari harenze amazi meza. Abakobwa bo ku ariko ndondo. namwe mwageraga mu mibunda hari hari ikintu nariti inzoka n'inkuba. Ibyo bintu. Ibyo bintu. Ni ukuvuga ngo twebwe iwacu takuja ku ruzi saa sita za kumanywa. Inzoka Zokumara. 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 Ariko ntabwo Ukaza zajyana. wamuzinduka izuba ritarava. Ariko hari inzoka ziratandukanye. Zimwe zizajyana. Incagwatsi. Incagwatsi zajyana. Zari ziba mu mibunda cyane. Zaza zamaze Gutwara. Utayikandagiye. zamaze kuva mu biti. Utayikandaga ntaco yagutwara. Hari ukuntu nyine wabonaga ziri ku biti gutya Ariko no zitambuka, kuyibona ukavoma ntizoroshe ntacyo mbabare. wabaye. Kuyibona. Cyangwa kujya waba usasa ukamubona kujya uwawe usasa cyangwa ugiye gutora nk'inani mu mibunda bari bakunda kugira nta muntu utarugira nk'ibebero ese ni inkongoro. Abantu mutahe, siko mutahe, mutahe. Bari bagira uruhu ruhimbi n'uruhimbi. Nubwo Mumbere, mumbere. Ndondo akazi ugira inkongoro imwe n'uko ndondo se bari bagira amata ku ndondo bari bagira Iwacu bari wabo amata yemewe. Nageze ku ndondo menye ko bazabika amata Ugera mu mibunda. Naho oyaye nabaye mu mibunda niho nabaye niho namenyeye ubwenge. Noneho jewe menya ngo amata gusaba mu nkongoro. Twebwe mwasokuru yaraba mu nkongoro sinshitse iwacu nsanga amata mu gajerekani nibwo naza amata mubika amata mu kajerekani. Ku ndondo byabagendeye gute ukamusanga amata bakamaze gukamisha n'akajerekani niho nabiboneye. Oya, nta Ariko mu kibazo mibunda nabyo, nta kibazo. Inka Cyane. zasuraga zavuye mu biraro, mwakamaga zabaga zabyaye mu biraro. Zabaga zifite amata menshi, amata akozwe mu nkongoro, bikaba ngombwa ko mujyana utujerekani. Natwe twaratujana rimwe na rimwe. Yewe nje Ariko twari twabaga dufite amata menshi. Amata yari menshi. Noneho ugasingeze hano muri Kenya ibaze njewe watinya akajerekani amashashi umunyakenya akama afata ishashi noneho wa munyakenya akama afata ishashi akayihindukiza hajya yaje gushirira amata Yinya. yahakoze akama yihindukiza hajya yafashe Tarayihuhamo uhagaze aho ngaho. Tarayihuhamo kugira ngo bagushiremo amata. Ushira mu mfa ndayamwa ndayamena. Barakora iwacu wabonaga ukuntu wazaga inkongoro akadete Amata bagapfundikira n'umutemeri. Cyane. Wazana n'umushitsi. Erega amata nayo Zabayicaye kubaha. mu ruka Bazavuga ngo amata agira gitereka. Ariko nyine yageze hano twageze Aya hano. hano ngo yataye ifu. Hano gari Hano iyo. Wabona amata Nk'amazi. Wabona amata yo gucumba. Bagenda gucumbisha kuzana amata. Wabona amata yo gucumba. Icyuma cyokama amata. Nuko yitwa ni amata yo Abantu gucumba. barazaga amata akaba ari ahantu h'amata, umushitsi yinjira ukamumenya ngo uramusukira amata. Amata arahari aba apanze mu ruhimbi. Naho hano umushitsi aza nijoro ugasohoka ngo aze gucumba. Ngo mwana Ngo nakuzana amata y'icayi. Ngo ema ngo kucuma. None se ko baragira ngo abantu turanywa ari amata tujye bino biryo tureka tuzoreka guta umuco titworeka guta umuco gutya Cyane. twanyoye ari amata nari naziriya mboga ku bantu baraharibitse uku mitwe yacu tigikora neza. Ese wowe wavuga ari mwoba muri ano mahanga mukareka guta umuco, ngahe amata yo kubyuma, ngahe Ngahe imboga zo ku kibanda. Imboga zo kubanda baba nubura ikibiriti nturya. Nubura ikibiriti nturya. Nubura tumenyeye iwacu kuja gusoroma mu Naho murima amazi. yemeye. Naho amazi no kuja kurahura. Hari umusaza umwe twari dushaka kurahura ngo paka nk'uza kurahura uruhu. Hafi kukubwira ngo uje kurahura ngo mbeze uruhu kw'Imana. Kandi iwacu hariyo amazu muba muzi uko Zari zarakomeye. Ariko yageze akomeza mukarahura neza umuriro neza mukabona uko ubuzima bw'uce neza ugashira. Umugore Bajya abantu Ariko rata barabuguhaguruka. kandi inkwi. Barabuguhaguruka ni ukuvuga ngo umuhana wose nta kibiriti akaguma akavumbika kugira ngo abantu batabona Batabona urukwi. urukwi. Umuntu utarakeneye urukwi atarakwiriye urukwi. Ayiwe, tuje nutamanira urukwi ngo njane. Singenda. Genda uje kurahura wenyine. N'ibipawu twamushaka muri kabatatu. Umwe bamuheza Oya, amakara abiri, inkwi undi zari bamuheza abiri, zikwiriye. ukagenda uwuhajya kugira ngo mujye kuyahuka. Ahubwo Na wa wundi nawe bahaye baragendaga akagenda nawe mukamutoragura. akarahurira abandi wakomeje mbere. Oya, nibwo twakundaga kurahura. Ibaze. Twakundaga kurahura kwa sokuru. Oya, iri mu muhana wasangaga Hariyo abagore bahagaze bimara umuriro. Zitaza ziburamo muzi umuriro. uko nyine bagira ibishidika. Baza bavumbika. Bazabashidika. Ni Ni ukuvumbika. Ni ugushidika. Nyamara ni ukuvumbika. Ni ugushidika. Ni ukuvumbika nyamara ni ugushidika. Bazavumbika se bazavumbika. Ariko hari ukuntu Bazaga bazaga bawuvumbika ibiti, nyamara nubwo muba mundi bakagira umusenyi. gutya, bagashyiramo inkwi. Bazaga bavumbika bagashyiraho ivu kugira ngo utazima. Wagira uti kwa Ubwo usanga utamubona nk'umuriro, kugira ngo utazima no kuvumbika ahubwo. Ariko gushidika ni igishito. Cya gishito cya Gushidika babyitaga gute? Hari ukuvumbika no gushudika. Bakagishyira Gushidika. Umugore w'umucafu yageze amakubura ubucafu bwose akabujyana agiye. Ibaze noneho umugore w'umucafu yakinguye saa 3 za kumanywa amatorotoro yose. Atarakubura. Atarakubura amatorotoro yose. Kandi Ese kwa yemwe. Musanga yicaye kwa Musanga yakubuye buke. Yakubuye aho Yose yegereye. yose mu rubindi. Yamara akafata umukubuzo agashira hejuru. Ashamate. Yamara rero uwo mugore akagira imico ye yindi yo gukora mu jisho. Winjira mu kwa Musanga ibiryo birahari. Bakajya. Abantu bataye buke muri Ariko wagera hajya mu rubindi. Hajya Wagera mu rubumbiro. Kuko winjira mu mbere gutya hakaba ahantu hihishe gutya. Mu rubimbiro. Ni mu mbere nyine, ni mu mbere. Ni mu mu mbere. rubimbiro hajya amazu. Mu rubimbiro ni hajya. Iruhande ruhande rw'iziko. Mu rubimbiro hajya. Mu rubimbiro ni bene. Nawe Hajya hajya umugeni yaza akaja. Kuri dagoni. Mu mbere. Kuri dagoni. Yazaga mu mbere. Tuzi ko mu mbere hari haba ukubiri. Hari haba mu mbere hano winjirira. Hajya handi ni mu gakinga. Mu gakinga. Ni mu Gakinga gakinga. hano mu cyumba aha mugabo yageze yicara. Niho habaga agakinga. Ya mico kandi. None se tuzi ko ikirambi cyagiraga ikirambi habaga ibirambi. Habaga ibirambi. Ikirambi kimwe nyoko yageze acicaramo akegamira inzu w'iziko. Uva hanze wese akara- Wegera mu mbere. Wegera mu mbere. Iso akaba mu kindi kirambi cyaha akaja Aho agakingo. batamubona baturutse Wagera kuri ka gakingo ukabura kumurangiza yicaye. Oya yo mwabiyobewe. Nibyo. Reka mbasobanurire. Ndabizi. Reba igihe umuntu yinjiraga ntabwo habaga hari mu mbere. Umuntu yinjiraga ukinjiriraga Mu kirambi. mu kirambi. Noneho mu gakinga ntabwo ari aho ngaho uri kuvuga. Mu gakinga ni kaho ugiye mu mbere hakaba kandi Kandi kakandi kayira. kubikaho ibintu. Yemwe, Nko mu mbere. muze mudukize. Jewe nzi uko agakinga. Munsi y'urusenge. Agakinga Mutubwire, kageza baze kaba commentaire. niko kageza kaba mu kirambi kimwe gutya. Usanga ikirambi kimwe kiri nkaha. Ikindi cyageza kiba kiri nkaha. Kijya kiri hano nico cy'umugabo. Ugasanga kiriho intuzi agakinga. Agakinga ego umugabo siko winjira ngo uhite umubona. Oya, ahubwo umugabo yabaga nko hepfo gutya mu kiraro. Habaga Yabaga agasika nko kageza hepfo. kamukingiriza. Agasika. Agasika. Kagufi. Agasika kabaga kari nk'aha ngaha gutya. N'igikuta cy'inzu cyari gihaba umuryango ugaturuka nk'aha ngaha winjira mu nzu gutya ukaza urangiza. Tegera mbabwire abantu batubwire. Mu mbere ubu batambutse ikirambi kimwe winjiye mu mbere niho haba n'amasahani. Nyine reka mbigusobanurire mu mbere wabaga winjiraga wavaga mu kirambi ukinjira mu mbere. Noneho reba kandi kabaga kari niko gakinga kaba kari ku ruhande rw'imbere gutya. Kinjira gutya. Naje Nko mu nzi ko gakinga. Apana, jewe ntabwo twumvikanye nabo muzaze muri commentaire mutubwire. Ariko gani abantu bakiranuraga bitandukanye ubonaga iwanyu uko bari bakiranura. Iki nicyo twogitinda. None se nije umunyaminembwe. Nakuze amazu yo Ni we twebwe turi abanyamibundo. Imibundo wacu n'uwo mu n'uwo ku ndondo. Ufite amaherekezo. Nije no mu mujyi. Wowe iwanyu hari mu mujyi. Iwacu ni mu mujyi. Biranagusama. Biragusa mama. Urupfu rero yageze agera mu madege ngo yiwowe ngo amazu yose yabaye amanjanja. Amazu yose yabaye amakanisa. Amakanisa. Ni by'amanjanja. N'abanyandoza bagazava iriya Sibo ni amakanisa Sibo yose. ni amakanisa yose Yemwe twari twabikundanye umuco. Ikiganiro ntabwo twoba tubaye nka Tube dusubikiye aha ngaha. Bazodutegere kuri part 2. Kabisa. Turacyafite kuza kuri part iyi ni part 1 part 2 nk'icumi ariko kandi bizajana na commentaire muzaba mwatwaye. Mukaza mwibagirwa iwacu. Ntimukaza mwibagirwa iwacu kandi muza muri commentaire hanyuma mutubwire ati aka kantu ko mutakibutse. Nitugarukaga tuzaze tugaheze tugatamike abantu. Nuko kabatamika. Ariho duhera. Yemwe turabakunda mugende mudukorere subscribe mugende kuri Ndagano TV show. TV show. No kubakeba. Mubakunde mubakandire mubasharinge mugire gute yemwe umuntu azagukunda nawe uzi umukunda nawe atadukundaga. Nta kibazo ga, natwe nitumenye ko utadukundaga, tuzomenya ahantu tumushyira, nko mu cyumba ga, nko mu byumba bimwe na bimwe. Ni ukuvuga ngo twari tuje kwibukanya umuco wacu, tweme ntako abantu muze kuri Bakeba no kuri Kuri Ndagano. Ndagano TV, niho muzosanga umuco wose wa Kinyamurenge. Kandi muze mugenda mutwandikire, dushaka uko muzaba mutwandikira commentaire, tuzatuza hano dufite icyo tuvuga. Amerekezo. Amerekezo, niko kuduhanurira. Mu yandi magambo, mugende mudukorere subscribe na share na comment, yemwe muhindukire kuri Ndagano TV TV Show. Nabo mubakunde. Kandi ga umuntu utazodukundaga, nawe navuze ati sinzi ga ko tuzo Urwo rukundo turarubahase, mugende murubwire. Dukunde turubatamike. Mudukunde. Nibarutamire mu izina rya Yesu. Nibarucakire. Nibarucakire mu izina rya Yesu. Nibaruhabwe. Mugende mudukunde, Imana ibagirire neza. Bongere badutegereze, turaje vuba. Iyi ni part one. Tuzagaruka. Tuzagaruka kuri part 2. Murakoze cyane, ntakagaruka. Bye bye bye.